Gendera ku muvuduko wawe. Ubuzima ntabwo ari irushanwa, ntabwo ari isiganwa. Twese ntabwo tubaho kimwe muri iyi si, nta nubwo bizigera bibaho. Ntabwo twese tuzatunga inzu, n'abazitunze bose ntabwo bazatunga izingana cyangwa se izimeze kimwe, nta nubwo bazazitungira ahantu hamwe bose. Ntabwo twese twiga bimwe, ntabwo twese dusobanukirwa ibintu kimwe, ntabwo twese dusa, ntabwo twese dukora bimwe. Nushaka gusa na mugenzi wawe, gukora nk'ibyo abandi bakora, gutunga nk'ibyo batunze, uzavunika. Bizakubuza amahoro yo mu mutima, uzitera umuhangayiko. Niba ari imodoka nziza ushaka isobanutse, buri mwaka hasohoka imodoka nshya kandi zifite design nshya. Uzazitunga zose uzishobore? Ntibyakunda. Niba ari inzu, buri gihe hasohoka design zidasanzwe. Ntabwo wasingira iby'isi ngo bikunde. Nushaka gukandagira hose icyarimwe, uzatanyuka. Nushaka kuba muri byose icyarimwe, bizakugendekera nka ya hene yashatse gutaha ubukwe bwose icyarimwe, bikarangira nta na bumwe itashye. Tuza, shyira ibirenge hasi, unyurwe n'ibyo ufite. Ibi ntibivuze ko urekeraho gushakisha icyaguteza imbere. Bikore ariko ugendera ku muvuduko wawe. Ntuvuge ngo baramvuga iki, baravuga ko nakennye. Abakuvuga nubishinga ntacyo uzimarira. Umuntu aba ukwe. Iyo avuye muri uyu mubiri baravuga ngo kanaka nyirakanaka yitabye Imana cyangwa se yapfuye. Ntabwo bavuga ngo ba kanaka na ba nyirakanaka bagiye. Urarwana n'iki? Ntabwo wakwiruka ngo wisige. Ikikurimo muragenda nawe ugiye hose. Shakisha ariko ufite umutima utuje, shakisha ariko ugerageza kubana amahoro n'abandi, shakisha ntawe usiganwa nawe. Nta rushanwa ribaho mu kubaka urugo, ndavuga mariage, gushaka umugabo, gushaka umugore. Ngo abo tungana barashatse, baramaze. Ngo abo twigana bose barakize, baramaze. Uzi ibyo batunze byaravuye he? Tuza utazisanga aho utifuza, utazisanga mu maboko atari ayawe, ari wowe wizize. Mugire amahoro.